imbibi zacyo, ubwo ndavuga Uganda, Tanzania ndetse n'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Congo ndetse n'Uburusiya nabwo tutabwibagiwe. Ni mu gihe rero umugore wari wagiye mu kazi ko kwamamaza ndetse ari gushyigikira Perezida Paul Kagame mu bijyanye n'amatora, nuko yabashije kuba yabyarira mu nzira ndetse bikaba byabaye ngombwa ko aza kujyanwa mu bitaro, ariko bikimara gutangazwa nibwo iyo nkuru yahise igera kuri Paul Kagame. Ndetse ubu kugeza kuri iri saa rero uyu mugore akaba yaje gusurwa ndetse bimwe bikomeye cyane na Perezida, nyuma y'uko yari amaze kubyumva. Inkuru nziza cyane rero isohotse yo kuri uyu mugore ni uko abashije guhabwa amafaranga menshi cyane ndengakamere, ndetse ayo mafaranga akaba ari ayo kwita ku muryango we ndetse no gukemuza ibyo bibazo. Ni mu gihe kandi aya mafaranga aturutse mu kigega cya Paul Kagame, ndetse ibi ngibi bikaba biri kugaragaza ishusho nziza cyane ndetse n'umunezero mwiza cyane kuri uyu mugore. Iyindi nkuru nziza cyane yihutirwa ni ibijyanye n'aya matora ndetse arimo yitegurwa ndetse meza cyane, ndetse intsinzi akaba ari yose kuri Paul Kagame, ndetse aho muri iki gihugu cy'u Rwanda gikomeje kugenda kigaragaza ubwitange ndetse n'ubushobozi bwinshi cyane. Njye nababwiye ko nitwa Mr. Joyinda, kimwe nk'uko dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joyinda TV. Basha gukora kuri ako kazogera k'umutuku gahinduka umukara ahasiga, ubundi tubagezeho amakuru meza cyane yizewe. Reka tubashe kunyarukira iyo hakurya mu gihugu cya Congo, nacyo gikomeje kugenda cyitwara nabi, gikomeje kugenda kigaragaza umuco utari mwiza cyane kugeza na n'izi saha, aho bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba kugeza kuri izi saha, aho buri muturage wese yabashije kuba yagaragaza amarangamutima atari meza cyane, ndetse aho bari kuvuga ko abaturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari guhohoterwa bimwe birenze. Tuzuza abaturage ko agiye kubabwira ijambo rikomeye cyane, ariko akimara kubivuga ni uko yaje kuvuga ko buri muturage wese agomba kuzafashwa cyangwa se agomba kuzahabwa inkunga mu gihe yaba yarahohotewe n'igisirikare cya FARDC. Ni mu gihe William Ruto uyu nguyu wa Kenya akaba akomeje kugenda agaragaza impamvu nyinshi cyane, ndetse akaba ari kugenda yisegura ku bihugu bimwe na bimwe bitandukanye ko ibyo yaba yarakoze cyangwa se n'ibyo igisirikare cya FARDC kiri gukorera M23 ko byakagombye gufatirwa ingamba hakiri kare. Nababwiye ko nitwa Mr. Joyinda, kimwe nk'uko dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joyinda TV. Basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazugera, dore ko akaryoshye ko gahora ko kadahora mu kanwa cyangwa se ku mutima wawe. Reka tubashe kubabwira ko rero ubu ngubu kugeza kuri izi saha tugiye gufata izindi ngamba zikomeye cyane ndengakamere, aho buri muturage wese yabashije kuba yashishikarizwa kuba yajya mu nama akagira icyakumvikanwa cyangwa se akagira ahantu icyatekerezwaho. Reka twere kwibanda muri kiriya gihugu cya Congo, tutibagiwe n'iki gihugu cy'u Rwanda gikomeje kugenda kitegura amatora y'uyu musaza Perezida Paul Kagame, rwose kugira ngo abashe kuba yayobora indi manda, bitewe n'uko indi manda nayo yayiyoboye neza rwose n'umusaza uduha ubwisanzure, ndetse tukabasha kuba twakwibonera icyo dushaka utamutora. Ndizera koko yaba ari mu bujiji bukomeye cyane. Ni mu gihe kandi ibingibi byose byagiye bishakirwa ubushakashatsi ndetse n'ubusesenguzi bukomeye cyane, basanga rwose uyu nyakubahwa Paul Kagame ari umuntu wakagombye kongera kuyobora igihugu cy'u Rwanda bitewe n'ineza ndetse no gufasha abaturage. Reka tubashije kuba twamuvuga imyato. Nakubwiza ukuri, wewe muturage wo mu gihugu cy'u Rwanda utatora Paul Kagame ni uko waba ufite ibibazo bikomeye cyane cyangwa se ufite imbogamizi zaba ziri kubitera, bitewe n'uko uyu musaza nta kintu atadukoreye kugeza nawo izi saha. Nitwa rituzi yuko
ko twakomeza kuba twagira umutekano umeze utya. Ubu umuntu asigaye agenda ijoro amanywa nta kintu yikanga, nta n'ikintu yikandagiraho. Nduzi yuko n'iterambere kwari ryinshi cyane. Mu gihe tukimara kumuvugaho ibyiza gusa, no kuba ngo kugeza kuri izi itariki 30 yaba yerekereje muri za Karongi, ariko bitewe n'uko n'imihindagurikire y'ikirere yaba yatangiye kugenda yambara agapfukamunwa, bitewe n'uko izuba n'imikungugu ikomeje kugenda yibasira kariya karere ka Karongi. Ibi ni ibintu twakomeje kugenda tugarukaho, ariko mu binyamakuru bimwe na bimwe tukesha inkuru zigenda zandikwa, nuko haje kwandikwa itangazo rivuga ko nyakubahwa Paul Kagame yabashije kuba yakwishimira akarere ka Karongi. Ubwo yaherukagayo, inshingano yari yaraje kwemera yaje kuba yazibona mu buryo bwihuse cyane, ndetse kugeza kuri iri saha bikaba bimaze kugaragazwa ndetse no kwemezwa ko ngo yaba agiye kongera kuyobora indi manda ya kabiri. Abaturage akanyamuneza ni kose, reka tubashe kugana muri za Rusisi. Aha ngaha ni ahantu hakundwa kwibandwaho n'inyeshyamba za FARDC zikomeje kugenda zihibasira, ariko ibi byose bikaba biri gukemurwa n'ingabo za RDF zikomeje kugenda zikora amateka meza cyane rwose, zinatabara n'abaturage ku gihe. Hakimara gutangizwa inama ndetse n'uburyo haje kuvugwa ijambo rikomeye cyane ry'ukuntu Perezida Paul Kagame agiye kubonana na Perezida Tshisekedi Tshilombo, ndetse bakagira ibyo baganira ku kibazo cy'umutekano mukeya uri kugenda ugaragara mu gihugu cya Congo, ko bigomba kuzashakirwa igisubizo mu gihe cyose. Ni mu gihe kandi uyu Perezida nyakubahwa Paul Kagame mukimara kwitegura ko tugiye kumutora rwose ku itariki 15 z'ukwa 7 2024, ko tugomba kuzakora agashya gakomeye ibyishimo ari byose, ndetse tukamutora twishimye. Nduzi yuko weho ngiye kukubwiza ukuri, nimba utazi uburyo batora cyangwa se ukaba uri mu mujyi wa Kigali, cyangwa se ukaba wakagombye kuba wakagombye gutorera mu ntara, ngiye kukubwira uburyo bwose wakora. Ni 169 169 urwego asigaye ugakurikiza amabwiriza, ukabasha kuba wahitamo ahantu utorera. Ibintu byose byaroroshye, ibintu byose nakuremeza ubwonko, ibintu byose nakwirirwa bikuvuna. Ni mu gihe kandi mbashije kubabwira uburyo mwakoresha mutabashije kuba mwava muri Kigali mugiye gutorera mu ntara, kandi mwakagombye gutorera aho muri. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose ngiye kuzajya nyibagerezaho ku gihe. Tukimara kuvuga ibyo ngibyo, tugiye guhita tunyarukira mu mwuga mukuru wa Centre Afurika, ndetse tukaba tugiye kwibanda ndetse ahantu hakomeye cyane, ndetse tukaba tugiye no kwibanda muri Mozambique. Umuryango ukomeye cyane, ndetse ukaba ukomeje kugenda wifuza ko RDF yajya kubafasha muri Mozambique, ugomba kuba bakagombye kuba bararangije kujya asigaye ubundi bagakora urutonde rw'abantu baba bazajya ku rugamba bakajya kurwana na ziriya nyeshyamba zari zaraje gucukura inyubako nziza cyane rwose, ari nayo mpamvu RDF yaje kuba yabatesha izo nyubako. Ndetse bakaba bari kuvuga ko akanyamuneza ari kose, kuko RDF iri gukora akazi gakomeye cyane. Tukimara kunyarukira mu mujyi wa Cabo Delgado, uyu nguyu ni umujyi ukomeye cyane wa Mozambique, ndetse ukaba ukomeje kugenda wibasirwa, ndetse ukomeje kugenda Tshisekedi nabo bakaba barabashije kuba babahunga, bakabasha kuba bakugera kuri M23 Bwana Munyamakuru, akaba ari nayo mpamvu uyu mutwe ukomeje kugenda utsinda buri saha n'umunota. Hanyuma ibivugwa ko Perezida Tshisekedi ngo nyuma y'uko abasirikare benshi bagaragaye bakubitwa na M23, ndetse amavideo akagaragara bamwe mu baturage bishwe nabi
bamwe basambanyijwe bakajugunywa mu migezi magingo y'abaturage baherereye mu gace ka Turitwari ya Masisi bakabigaruka bakavuga bati guverinoma ya Kongo iri gukora genocide ibifashwemo na FDLR kuki guverinoma ya Kongo yitabaje FDLR magingo ya ndetse hakaba havuga amakuru ngo izi ngabo zaba ziteguye kugaba ibitero ku Rwanda ndetse na Uganda nyuma y'uko hakomeje kugenda MONUSCO nayo urabyibuka ko yaje kwifatanya n'igisirikare cya FARDC mu buryo butabara ukomeye ariko bagakomeza gukubitwa magingo y'ikintu bakivuga wiki icyo nge nabivugaho nuko igisirikare cya FARDC kidasanzwe kizi kurwana mu byukuri yego kandi tukaba tuzi yuko izi ngabo za M23 zo zizi kurwana bimwe bihambaye ndetse zikazara natojwe bimwe birenze ukwemera yego kugeza na muzika rero ibintu bikaba bimaze kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba yego reka tubashe kubabwira ko rero byagiye bifata indi ntera itari noya ndetse n'urugamba rutari rukeya kugeza aho buri muturage wese abashije kuba yaha gasopo perezida Tshisekedi ko buri muturage wese uzasangwa mu birindiro byabo ko bazahabwa indishyi z'akababaro bitewe n'ibintu biri kugenda byangirika buri saa n'umunota tunagana mu muri teritwari y'Imasisi ikomeje kugenda iruka ikarumira ndetse ikaba yarabashije kuba yaharanirwa na ifaridisi ariko bikaba byaranze M23 ikakubitira mu kicu hari inkuru hano nsomye igira iti abarwanyi bo ku ruhande rw'umutekwaje ntwaro wa M23 barangaje imbere na General Sultani Makenga bafashe imodoka byinshi by'ingabo za Tanzania ibyo bavuga ko iki ingabo za Tanzania ko zikomeze kugarika ku ruhando mpuzamahanga ndetse ni muri ino ntambara ikomeje kubahuza na guverinoma ya Kongo nyuma y'uko twabonye inkuru ko ingabo za Tanzania zatangaje ko zatanze imihoho zigiye kuva ku butaka bwa Kongo mu mirwano ikomeje kubahuza na M23 ariko magingo aya bikaba byongeye kuba bibi magingo aya yarabivuga ho ikintu kibi icyo nabivugaho kugeza kuri izi saha ziriya ngabo zari zikomeje kugenda zize gugitangaza koko zishoboye kurwana ariko kugeza kuri izi saha zikaba zitazi kurwana ndetse waratunguye kuko zaratunguye cyane rwose ni ibintu byari biteye agahinda n'akababaro yego umva ko buri muturage wese yabashije kuba yashyirwa mu kato ndetse ku gisirikare cya M23 ndetse biturutse ku mbaraga zabo abo ngabo ndimo mvuga bashyizwe mu kato gakomeye cyane yego n'abaturage bari kuri guverinoma ya perezida Tshisekedi Tshilombo ibingi bikamaganirwa kure ibingi bikamaganirwa kure nongeye bisubiremo yego ariko tutareye twavuga amakuru ya kera reka tubashe gusoma aka gatangazo ka etariki 7 z'ukwa gatandatu 2024 itangazo rigira riti mu rwego rwo kwirinda icyaha kiri kare cyangwa se kwamaganira icyaha kiri kare nuko buri muturage wese uzahohoterwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko azitabaza uyu mutwe wa M23 ukaba wamutabarira akure cyane ni mu kandi indangagaciro igira iti baho nanjye mbeho ndetse dutabarane buri saha n'umunota bikaba byasohotse ku kinyamakuru tutabashije kuba twagaragaza ntabwo ari ngombwa kugeza kuri iri saha ariko kugeza kuri iri saha igisirikare cya FARDC gikomeje kugenda gikubitwa inshuro nyinshi cyane ndetse umuturage wese wabashije kuba yakumva ko umutwe uri gukubitwa ukishima cyane abarwanyi b'umutwe w'ishwanyi ntwaro wa M23 nyuma yo gufata agace ka Kanyabayonga n'utundi duce dutandukanye magingo ya noneho twavuga ko abarwanyi ba M23 operasiyo y'urugamba bakomeje kuyikorera heza na imboni yanyu murakoze cyane rwose icyo kibazo tubajije ni ikibazo cyiza cyane kugeza kuri iri saha icyo twabasha kuvuga ni uko bimaze kugenda bibagaterera nzamba ndetse urugamba rukaba rukomeje kugigana muri za mweso ndetse na za Karehe ahangaha rero muri za Karehe bikaba bivugwa ko byanze bikunze bigomba kuzafatirwa ingamba ndengakamere ndetse aho emu ishaka guca agasuzuguro yivuye inyuma mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi
yego abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa M23 Colonel Nanga ndetse n'umuyobozi cyangwa se umuvugizi ku ruhande rwa politike Lawrence Kanyuka bemeza ko imirwano yabahuje n'igisirikare cya Congo FARDC ikazamo ingabo za MONUSCO mu buryo bwo kugira ngo zitabaraho rukomeye.